nge murabizi ko ntago twe twemeye kujya gufata amajwi n'amashusho imbere ahantu muramba waruri nge ninjiyemo mbona ibikomere icyo mu mpanga no kumatama yombi nibyo navuze nabonye umurambo wa Kizito Mihigo ufite ibikomere mu mpanga no kumatama yombi nta kindi kinongeye nta muntu navuze naki umuntu yamutwe ngo bamuciye umutwe ubutwe se nagize ne gusa icyo nabonye cyo bari abantu bari yaranze nabyita ko babuze icyo bavuga kandi urabizi uyu muntu arebye inka yarebye inka akabura icyo avuga arayituka ngo ifite icebe kandi kuba bari harahanze ntago nabyita ko bishimye kandi nibo babyiteye ntabwo sinzi impamvu bataza baze gushaka ibyishimo. Kongeye kubashimira abakunzi ba Quest TV, tubashimira uburyo mutuba hafi muduha ibitekerezo n'inama zituma turushaho kubashakira amakuru n'ibiganiro birushaho kubanogera. Nk'uko mubimenyereye tubashakira amakuru kugira ngo dukoreho urujijo kugira ngo abantu bamenye ukuri nyako bamenye amakuru afatika dukoreho ibihuha. Uyu munsi turi kumwe n'umuntu mu minsi ishize byavuzwe cyane cyane n'abantu baba hanze bavuga ko barwanya ubutegetsi bw'u Rwanda yuko uyu muntu yaburi ibirengero wenda araza kutwibwira abantu bashobora kuba bagira ngo wenda ibyavuzwe ni ukuri batanamuzi natwe tukimara kubyumva twashatse kumenya nibyo koko ari hehe usanga telefone iriho turamuvugana nawe turabonanye hanyuma tujya ngo tubwire kwanza urabaza kugira ngo utwibwire kugira ngo umuntu wabonye izina ryawe amenye yuko ari wowe koko. Urakoze cyane. Nge nitwa Cyuma Hassan Dieudonne, ndi umunyamakuru w'Ishema TV online. Mu minsi ishize byavuzwe yuko waburi ibirengero kubera inkuru wakoze kuri Kizito Mihigo, ibyo nawe warabyumvise byagenze gute? Urakoze cyane. Nabyumvise, ntabwo nakoze inkuru kuri Kizito Mihigo, ahubwo nakavarinze nakoze inkuru ku muhango wo guherekeza cyangwa gushyingura Kizito Mihigo. Bamaze kuwukora turabikurikirana, ni umuhango watwaye amasaha atari make kuko watangiye amasaha isaha ine za mu gitondo urinda kugera amasaha umunsi ucikiwe nko amasaha 12. Twarabikurikiranye nk'abanyamakuru rero twagiye kuripotinga ibyo twabonye cyangwa twagiye gukora inkuru tugenda kwifatanya n'umuryango. Murabizi ko Kizito yari umuntu wari friendi n'itangazamakuru, nari n'umuntu usanzwe uzwi. Twe tujya tugiye rero dukora inkuru, inkuru imaze gusohoka hari abantu bayifashe nabi mu buryo umwe cyangwa ubundi, bamaze kwifata nabi rero bakwirakwiza ibihuha bidafite naho bishingiye. None biriya bihuha byabo nta n'umwe wagize n'uruhare rwo kuba yamenya n'igiki cyabaye, ahubwo we bahise bihutira gutangaza ibihuha bidafite naho bishingiye bidafite umva n'ibihongere narabibonye birambabaza. Ubundi se ko abanyamakuru twese twakurikiranye umuhango wo gushyingura Kizito Mihigo twabitangaje inkuru kubera icyo ari wowe bavuze yuko waburi ibirengero kubera iyo nkuru watangaje? Buriya kuri njyewe ntabwo navuga ko ari inkuru iriya nkuru ya Kizito Mihigo yatumye biriya biba, ahubwo iriya nkuru yabaye imbarutso kuko twe ku itangazamakuru hari abadukunda batuzi hari n'abakunda batatuzi. Rero hariho n'undi muntu ugukunda akuzi cyangwa atakuzi ariko afite ukunda gutekereza akavuga ati reka nkore iki kintu ngitangaze nyite ikinyoma. Buriya bikoze abizi ko ari ikinyoma, yarazi neza ko atari ukuri ariko uriya muntu agambira impamvu ebyiri, ashaka kuba ashaka kugira ngo angambanire icyo bita gushumuriza mu Kinyarwanda cyiza, no kugira ngo abone icyo avuga ku butegetsi. Kuko urumva ni umuntu n'abantu bari hanze, nta munyarwanda n'umwe imbere mu gihugu wambwiye nakoze amakosa, yaba n'izo nzego zindi nta n'urwego na rumwe rwigeze n'umuhamagara mbwira bati ibyo wakoze ni amakosa. Ntarwo ahubwo bari abantu bo hanze bo byabaye imbarutse kugira ngo nge banshumurize no kubona bavuga amafuti. Kuko urabizi akenshi na kenshi bari abantu iyo uvuze yego uri mu Rwanda bavuga oya, numva. Noneho rero bariya ibyo nta gaciro nabihaye kuko nta kuri kwari kurimo. Ubundi icyo bavugaga bavuze kidasanzwe ku muhango wo gushyingura Kizito Mihigo ni iki? Ubundi ikintu bashingiyeho ni n'ahantu nge murabizi ko ntabwo twe twemeye kujya gufata amajwi n'amashusho imbere ahantu muramba waruri nge ninjiyemo mbona ibikomere icyo mu mpanga no kumatama yombi nibyo navuze nabonye umurambo wa Kizito Mihigo ufite ibikomere mu mpanga no kumatama yombi nta kindi kinongeye nta muntu navuze naki ndangije inkuru yaranye ako kantu niko bavuze buriraho hari uwo bavuga ngo ni iki n'iki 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 bavuga ibintu bitari byo. So ati nta muntu muri bya bihuha byabo cyangwa muri za nkuru zabo cyane cyane bitangazamakuru z'amahanga ntabwo byavuze bitireka duhamagare Hassan tumubaze ze ibikomere byatewe n'iki.
kuri njye nta kintu namubona nari kubona cyo kumubwira ngo iki bikomeye byatewe n'iki gusa ariko turabizi mu muco wa Kinyarwanda kuva kera na kare iyo umuntu yiyahuye afata umugozi akawumanika ahantu ashaka kwiyahurira akawujyamo hari metero zagenwe umuntu yiyahuriye haba gapfa hariho n'izi umuntu atiyahuriye urabona nk'ubu hano nyine yiyahuriye hashira umugozi hano ntabwo nashira mu mwijosi ngo niyahuri ahubwo bisaba kumanika hejuru muri metero ziri hejuru yawe yo rero iyo umaze kugera muri amugozi gutya ntaguhita upfa ubanza ukarwana n'ubuzima wa mugozi ukakuzunguza ko nta kintu kiba kiwufashe iyo ushaka kuzunguza ugakubita umpanga hehe nko kwidirisha cyangwa ku kindi kintu kikwegereye ukirwana n'ubuzima cyangwa se wa mugozi ubwawe ugwanacika umaze kurwana n'ubuzima kuko bakubwira ko iyo umuntu amaze gupfa ibiro byiyongera wa mugozi ko buracitse akabayikubise hasa akabayagira igikomere nibyo muri make wowe ubikora nkuko bavuga ngo wavuze yuko Kristo Mihigo wasanze afite ibikomere yuko hari ikindi wowe ntabyo wigeze uriportinga muri report yawe ngira abe reportinze ndavuga ibyuko hari wenda hari ikindi kintu yabarakorewe nkuko bo babivugaga bavuga ngo wa reportinze yuko hari ibyo yakorewe ati yahuye hanyuma bikaba byo byatumye ngubirirwa irenge uwo nukubeshya nyine nonese kuri reportinga njya kuri vuga ko imiri yakorewe navuga ibindi birenze iki by'inzego zifitiye ububasha itangazo ryari kubiye mu itangazo rigenewe abanyamakuru ryanditswe na polisi y'igihugu yavuze ko Kizito Mihigo yiyahuye kandi yahuriye muri gereza nge nari kurenzaho ikise hari ntacyo navuze ibyo kwari kubesha ni ibisobanuro byabo nyine ntibaburi ibyo bavuga umaze kubibona umaze kubona ko byakura kwijwe era wenye abantu batandukanye ntago ari umuntu umwe n'abanyamakuru benshi babivuga umunyamakuru turamutabariza bimeze gutya wowe aho wari uri icyo gihe ndabibona bwa mbere wari uri hehe mbibona ndabyibuka ari ku cyumweru saa 8 n'iminota 15 na nicaye wanjye mu rugo kuko ku cyumweru ntabwo nkora ndaruhuka ndabyuka rero nicaye ku meza ndi kunywa fanta mbona umuntu anyoherereje ibiganiro ni umuntu uri mu Fransa arambwira ati arabyohereza bwa mbere wa kabira bakubiseho nanjye ubwanjye ndasoma maze gusoma hari undi muntu wari imbere mu gihugu arabimbwira umushuti maze kubimbwira aramamagara abantu benshi baramamagara barabimbwira maze kubimbwira nta kintu umutima wanjye wanshinjaga nta kibazo nanimfite nta makosa ari nakoze ndabisoma ko nsanzwe nzi neza ko bari abantu nta kiza bagira nta kiza bavuga ni ibintu nyine twamaze kumenyera iyo ufite umuntu umuzi neza uzikakunda kumva karahanyuze kwabuze ko nta kindi kintu yumva nyine ukamubona ari kumva karanyuze nta nkuru irimo ndabyibura ndatuza biravugwa cyane maze kuvugwa bifata nk'ibintu bisanzwe ubwo mwanya wakurikiyeho byabaye ngombwa mbonye maze kubona bimaze kuba byinshi nibwo nagiye kubona mbona umunyamakuru wa radio wa RFI afashe initiative arampamagara tugirana ikiganiro maze kugirana ikiganiro ndabimubwira ko nta ari ibihuha nta n'umuntu reka ndeke kuvuga urundi rwego runaka ntabe n'umuntu n'uwakirazira wigize haba mu nshuti zanjye nta n'umwiza mbwira ati wakoze ikosa haba n'izo nzego zindi bavugaga ngo igihugu ngo iki n'iki nta muntu wigeze ampamagara ubwo umunyamakuru turavugana arambwira ati ntabwo ndishwa ko ari cyuma Hassani Dieudonné turi kuvugana ko ari kuri telefone bashaka kuba undi muntu bahaye telefone nise bahaye telefone bande ndibana nta wundi muntu ushaka kwitaba telefone yanjye ni yanjye bwite ngo mu kanya kashize nibwo namusabye ko twakoresha video kugira ngo abibone aboneko ndi mu rugo ngo turaganira mu amakuru yose birangiye nyuma yaho birakomeza birasakuza barabo hanze ngo turi gutabariza umve none ko hano babera icyago bari abantu biyita abanyamakuru kubera ikoranabuhanga ryateye imbere muri iyi minsi umuntu asigaye afata ifoto cyangwa agafata ikintu akagikwirakwiza akimara kucyandika ako kanya gihita gikwira isi ijwi rya Amerika umunyamakuru yarampamagaye ndi mu karere ka Muhanga ndi mu kazi kanjye bisanzwe akora inkuru avuga ko twavuganye hashize iminota 30 mbona babantu bo hanze baravuze ngo bokeje igitutu none ngo barandikwiye se baranye bokeje igitutu kuko abo bavugaga ngo bangiriye nabi ngo banshimuse baranzize iki se nge Dieudonné ko nta kibazo nteye ndi umunyarwanda mbere yuko mba umunyamakuru ndi umunyarwanda nk'abandi ndi umuturarwanda nta kibazo mfite uwo munsi niriwe muri Kigali ukiye mu gitondo njye Muhanga nta kibazo nagize cyuba cy'umutekano abo muntu wavuze ngo banciye ngo umutwe ese ukamubaze uwo muntu baciye umutwe niwe uri kuvuga kakanya umuntu washimuswe niwe uri kuvuga kakanya
kumuntu ramutwe ngo bamuciye umutwe umutwe se nagize ne gusa icyo nabonye cyo bari abantu bari haranze nabyita ko babuze icyo bavuga babuze icyo bavuga kandi urabizi uyu muntu arebye inka yarebye inka akabura icyo avuga aratuga arayituga ngafite icebe ufite icebe kandi ko bari haranze ntago nabyita ko bishimye kandi nibo babyiteye ubwo sinzi impamvu bataza baze gushaka ibyishimo niba umuntu afata ikintu akare bura iyo ntajya muri ura muhango reka nkubwire n'ikindi harimo n'abanyandikiye kizita kimara gupfa baranyaniye ngo se ngo kutakoze inkuru ngo ko dukunda inkuru zawe kutakoze inkuru ku ifa rya Kizito Mihigo ndabasubiza ibintu bira kuba Kizito Mihigo yapfuye byabaye katolike nta muntu utabizi n'umuntu utari umunyamakuru yaba reportinga nakoresheje ijambo ngo n'umuntu udafite na n'umusubscribers n'umwe irankuru yayikoze ko n'ibintu biri officiel yasomeye yatangazwe karangira ubwo kudakora inkuru ya Kizito ko yahawe byabaye ikibazo ngo niwo ngo kuki utabikoze ngo baguhaye amafaranga ngo ikingu nise bayampaye bande ngo nabadashaka kubitanga nonese ibintu byatangazwe kuri radio na televiziyo by'igihugu ibintu byatangajwe inyamakuru byose byanditse ibintu byose bya officiel ni gute ntabitangaza kuki umva ko ari ngiye wose wayikora ndabwire nari narwaye baretse icyo gihe nari narwaye na malaria of course nange ntabwo nari kureka gukora inkuru nari narwaye malaria ndabikurikirana ubure n'undi ntajya gushingura iyo ntajya gushingura byari kuba ikindi kibazo kubera iki bari abantu bafite iturufu yabo bafite mu mutwe hari byo bamaze kwishyiramo amakuru ndayakura ku Ishema TV ndahakura inkuru y'impamo niyo Ishema TV itayikoze burabayihaye amafaranga niki bavuga noneho wenda ku buryo abantu bakwiye gufata amakuru nk'ayo ngayo ubundi abantu ukuntu abantu bakagombye gufata amakuru ubundi amakuru ikintu cya mbere ni ukuyakura ku isoko ku isoko ninde niba ari njye bavuze ngo nashimuswe bagombye kumpamagara nta muntu wamamagaye ngambure muri ndi umwe mu bantu kubona byoroshye ya mu nkuru nkora hasi nshiramo nimero iyo nimero nshiramo ni yanjye ni njye uyitaba nta wundi muntu nkora ndikorera yagombye kuba yihamagara itacamo kabiri gatatu nabyo bishaka uretse ko ntajya mbura kuri rezo haba saa munani z'ijoro ndita telefone yabona telefone yanjye yibuze ntabwo wabura inshuti zanjye ngo uyibaze ese Dieudonné ko twamubuze cyangwa atararwaye cyangwa ari mu bindi cyangwa se hari ahandi hantu ari ntabwo byari bikwiye ko rero babikora bigenza kuriya njyewe icyo nifuzaga ariko njye bagombaga kumbaza ese byangenze bite nta n'umuntu wigeze umpamagara none Aida none bara bose bavuga biriya nta n'umuntu unanze nta n'umuntu unanze nta n'umuntu ufite nimero turavugana nta n'umuntu ufite contact zanjye ambona nk'abandi bose rero akavuga ngo yashimuswe atananzi buriya unababaje ati nyereka ifoto ya Cyuma Hassan Dieudonné ntiyayibona gusa biriya bintu kangubwire ikintu kimwe n'umwumva ishatse nakubwira nashaka nyirabayazana w'umuntu wabiteye ni umuntu umwe agiye afata SMS kuri WhatsApp yandika ijambo ry'inyuguti eshatu sinzi icyo rivuga aryohereza undi muntu maze kuryohereza undi muntu arishyira kuri Facebook babandi kureka ikoranabuhanga ryagutse bakora iki bahita babikwirakwiza ni umuntu ufite inyungu imwe cyangwa izindi we yashakaga kumparabika numva no kunyambika isura mbi noneho by'umwihariko agahita abihuza n'inyungu ze za politike nubwo barangiye nkunda kuba nta nyungu bafite muri politiki nta n'ukuvuga gusa agahita abikwirakwiza akabishyira ku gihugu rwose tuteye uko tuziranye kuva kera mu itangazamakuru ni ikihe kibazo umuntu yakora ku buryo ashobora gucibwa umutwe nubwo hano ntibibaho ntibibaho ko umuntu ashobora kugucibwa umutwe ntibishobora ko hano mu rwanda urabizi inzego z'ubutabera zari z'umutekano zubakitse kuva ku rwego rw'umudugudu kwenda kugera ku rwego rw'igihugu uyu muntu yakoze ikosa niyo wabambuye umuntu igiceri cy'ijana akuregera mudugudu cyangwa akabwira mugenzi wawe bakagukosoreraho bikarangira ni izihe ngaruka byakugizeho amakuru nk'ariya ndavuga wenda mu buryo bwa reputation yawe isura famiye uriyo ushaka kuhungabana mbese muri make iriya nkuru yagize ingaruka kuri wowe inkuru yuvuze inkuru ndavuga ibiriya bihuha biriya bihuha njye nta kintu byamungabanyijeho kuko ntibihuha nyine yaba na famiye yanjye barabizi ku byo bintu ntabikora barabizi kandi en plus bo yaba famiye yanjye yaba abantu bari mu gihugu hano imbere bose barabizi ko ibyo bintu ntabikora barabizi ko mu gihugu cyacu ibyo bitaba
Iyo ni mpamvu nafashe nk'ibintu biraho ngaho biri katolike ibintu bisanzwe ntakintu byamuhungabanyije abe n'icyakirazira pe uretse kubisoma urabona umwana w'uruhinja se umwana w'uruhinja akurakaje wamurakarira ntakintu byamuhungabanyije abe n'icyakirazira ubutumwa noneho usoze ugira icyo ubwira bari abantu kugira ngo n'ubutaha wenda bagiye bagira uko bitwara bikwiriye abo bantu bahanze bavuga ko barwanya ubutegetsi mu gihugu buririra ku kantu bakava ko kanaka yatawe muri yombi ya buri wirengero yaciwe umutwe kandi ahari n'icyo ababwira dusoze ikiganiro wenda ikintu navuga ntabwo navuga ko barwanya ubutegetsi kuko urwanya ubutegetsi se yajya kuburwanyiriza kuri Dieudonné ngo bimumarire iki ahubwo bo bashatse bari babuze icyo bavuga kugira ngo bashinje abo nakita ko batavuga rumwe nabo bakuririra kuri nje sibyo rero ubutumwa nabaha niba bakunda igihugu baze no kumbabarira ntagaruka kubibasira uraza kubona si ikiganiro sitigiranye hari ndabizi ntazi nta kintu turi bweditingeho ariko uretse uraza kubibona icyo bari buvuge n'ubundi nyuma y'iki kiganiro baravuga ibindi bintu bihabanye ngo yarekuwe ngo bira nibyo yabwiwe ngo birango byagenze gukira byagenze ntago babura icyo bavuga nkuko nari kubwiye ntago babure ntago bareba inka ngo babura icyo bayituka rero icyo nabwira ni byiza bakomeze bakurikirana amakuru yo mu gihugu cyacu bayakurikire mu bitangazamakuru byari imbere mu gihugu kandi n'abataragize uruhare muri kwirakwiza ibihuha bajye bareka kugendera ku bihuha byabari ahubwo basome ibitangazamakuru byari mu Rwanda dufite ibitangazamakuru byinshi kandi byandika ukuri bivuga byinshi bitandukanye bajye basome ibitangazamakuru by'imbere mu gihugu kuko n'abira bitangazamakuru byo hanze nabwo ibyabyo nabyo sishasha kiranyana kikare mu muntu runaka uri hanze y'igihugu ashize inkuru ntiyageze kuri tele ntiyageze i Kigali ngo byagenze gutyo agahita ayubakiraho wabonye hari abanditse iriya foto yafashwe muri Afurika y'Epfo yafatiwe muri Afurika y'Epfo arayifatishyira kuri front page sinzi ko nabyita ku rupapuro rw'ibanze ngo ni Kizito ngo bigeze gutyo kandi ni ibintu byo kubeshya agahita byuriraho rero ikiza yuko baza ku isoko bakaza mu Rwanda nibashaka gukora inkuru hano mu Rwanda nta muntu bavuze gukora inkuru ndabizi inkuru zose nkora hari inkuru nyinshi nkora nta muntu urambuza gukora inkuru nta muntu urambuza gukora inkuru nabo nibaze nibashaka gukora inkuru ayikurikirane ntabwo byari ngombwa ko wihutira gutangaza ikintu kitari cyo buri kinyoma ariko kigira ingaruka ku wagitangaje nk'ubu njye kuri njye mpagurutse hari ibitangazamakuru narega kandi nkabitsinda ariko si ibyo nifuza nabo barabizi aho bice barabizi ko ari amafuti arega barabizi ko ari amafuti mu mitima barazi ko ari amafuti ahubwo bashaka kugira ngo barebe what's next ese baramufata noneho nibamufata baracyavuga ngo si wabonye ibyo twavuze ubutegetsi bw'i Kigali barafata bakwica numva kuba ntarakurikira kandi urabizi nawe ibintu byavuzwe muri rango nta kintu kibi kirimo kandi nanjye ikintu kibi urabizi tujya gukora inkuru tubanza kuyunganiraho abantu tukayunguranaho ibitekerezo tubigenze gutya ari amagambo biriya bintu bitatu nabigusobanuriye icyabiteye n'ikiriya abantu ntibakayikwirakwiza ibihuha icyo nasoza sinzi niba dusoje turasoje icyo nasoza mvuga yuko nta muntu wamfashe nta n'uwamumagaye kuri telefone ambaza inkuru nta n'umuntu wanciye umutwe kuko iyo banciye umutwe ntabwo mbandi kuvugira aha mbese kubitana ashoboka ko mu Rwanda ari umuntu wacibwe umutwe ibyo bavuga ari babireke njye cyuma Hassani Dieudonné ndi muzima nta n'aho nzajya nta n'icyo nzanaba mu gihe nkomeje kubaho umunsi nugira nzataha ariko byose byavuzwe byose mbisubiyemo ni ibinyoma ni ibihuha byambaye ubusa nta kintu cyakirazira kigeze kimbaho n'uwo bavuga ko yanciye umutwe nta n'ubwo nanze wenda sinzi wenda nibasha kunkurikira mu nkuru zanjye ariko ntabwo nzi twaba duhuriye se afite inshingano nyinshi hari byinshi byo gukora kandi ntabwo ari ngombwa ko ibintu byose babikora hari ikindi kintu kibi kirimo so mu Rwanda nta kibazo gihari Dieudonné nta kibazo mfite ndarya nkaryama ntabwo nari guhanwa kubera amakosa ngo umuntu uri mu Burayi uri mu burengerazuba bw'isi ari umenya ko nakoze ikosa uri Kigali atarabimenya ni gute se yagiye kubimenya uriya ukamubwira ikindi kintu ntakubwiye bari abantu gute abizi biriya bintu babikoze bavuga ati umunyamakuru tumutange leta ihita ivuga ko akorana n'imitwe yitwa intwaro za RNC za FDR n'iki none tumara kubivuga izi nkuru tumara kuzishyira hasi barahita bona ko dukorana nibamara kubibona bahite bamufata nibamufata noneho tubicikishe ibintu bicike tubone urwaho ariko kubera ko inzego za hano mu Rwanda se
ko zifite ubushobozi ko zifite ubwenge zifite ubushobozi zirakora ibintu byose zirabikora zarabirebye zarabirebye nta nubwo biranta nubwo abana bireba nabahanga ntago bira ibintu babireba bya barabagabo nange ubwange najyaga mbumva kuba kure kwiza ibihuha ariko narabibona nyine inkuru ninjye yabibonye rero ntabwo ari abana beza ntabwo ari abana beza ntago bira ibintu bavuze kuba kumankunda ngo bari kuntabariza baranabariza siyo nagize ikibazo nabuze amafaranga cyangwa nabuze uko ngera ku nkuru imvura yaguye nkabura uburyo njya kunywa ko nta muntu uranyohereza afite reka nkohereze imodoka ujye ku nkuru izo mpuwe se kuki bazigeze kuri uwo munsi ko nta n'umwe urampamagara ambwira ati Hasani tukoherereje 100,000 ujye gukora inkuru kuki se babyurire hariya bura ntabwo kwari ukunkunda mu kinyarwanda bavuga ngo umuheto woshe umwambi witari bujyane biriya kwari ukubikora kugira ngo nange ubwanjye mbone ko banshigikiye mbajye inyuma n'unyuma ariko bajye inyuma njye mbahe inkurane nabo cyangwa se leta n'impana babona ibyorera bira njye nta gaciro nabihaye ndi mutaraga turavugana ndabizi urumwe mu bantu batanu tuvugana 95% cyane cyane muri no minsi tuba dukorana cyane muri izi business z'amakuru tugasangira amakuru tujye mu nkuri y'iyi tubonane kenshi nawe uri umugabo wahamya ko Dieudonné nta kintu nabaye turabashimiye rero bakurikiye Quest TV abari mu Rwanda abari Burayi abari muri Amerika muri Aziya Burundi mu bihugu byo muri South Africa benshi bushaka kubona mwari bwiye yuko Dieudonné yatawe muri yombi yaciwe umutwe murabona yuko adashaka kuvuga yaraciwe umutwe mbasaba kugira ngo mukomeze mukore subscribe mujye mukomeza kubana natwe mukomeze mwumve ibiganiro n'inkuru tubagezaho mukomeze mwibonere amakuru y'ukuri amakuru akuraho ibihuha amakuru abaha information za nyazo mukeneye kandi ashobora kubafasha kugira ngo mukomeze kwiteza imbere murakoze nahuta